nubwo bwiza ariko uzi kugira ubwiza bukakurumbira ntabyo bwa byose mugira ngo si ikibazo hari ibigo byarababonye bababonye utuzi Miss Rwanda yafite akamaro kenshi ku buryo akivuzo cyanjye nuko mu buryo umwe cyangwa ubundi yagaruka yatangaga kandi tukabona na show busy kongera tukabona ni ariko mutekereza uriya no mushinga wahagaze wagaburiraga abantu benshi iyo bajyaga mu ntare ya arena hari abayishyuraga amafaranga bajye mu mahoro bakishyura cyangwa ndari hose kariya bwari uburyo bwiza bwo kwihangira akazi bwari buhari ntabwo ntekereza ko imishinga nk'iri ibikwiye kuzima gutyo gusabira mipango mu gihugu nk'iki kiri kubaka arena kiri kubaka amahoro gifite pere stadium n'ibindi bikorwa remezo birimo birapfa ubusa byagabaye biba tubyiye exploiter ibyishimo bikaboneka reba abana bo muri Genzi Comedy hari abana mu minsi imbere bazamura amataje hazanye initiative yo gusetsa abantu kuki tutabona icyo igikorwa sinzi umushinga waje mu minsi yashize w'ubwiza bw'abahungu abantu barabirwanya ngo na muhungu wacuruje ubwiza n'ibindi nabonye abantu mu birwanya sinzi abanyarwanda uko tumeze ariko kuba umuhungu yagaragaza ubwiza bwo afite n'ibitekerezo ibyo bintu bitwaye uza abagabo batunzwe n'ubwiza baba muri kimidera ngai pari uza abagabo batunzwe n'ubwiza ha Nigeria baba muri kimidera mwebwe rero turacyafite ibintu byo kuburuka ubwonko twebwe duhora turi muri mu nzira zo gukritisizinga gusa si arono hawiya abanyarwanda dukwiye kwiga ukuntu sorry to say this ntabwo ari igice cyose kuko hari benshi bakangutse bari mu bikorwa by'iterambere ariko nk'abantu barwanyije igikorwa cya Mr. imwangire kinenge zo gutora abahungu bahagabye bahiga abandi mu buranga na cyane ko turi gutora abagabo ngo nabwiza bw'umugabo bwiza bw'umugabo ntitwirwa tubabona mwabuze abagore kubera amasura yanyu utagize nuza kidia manajinze jori kidia manajinze jori jori si yakoraga iki hari misi muri biriya bihe bigenda kuba misi niba nibuka neza kandi inyiri rushanwa ari kidi ibi bintu shaba bari birebire mwabagabo tuhutere washyizemo abana b'abakobwa 10 ikintu cyonyine gishoboka kugira ngo business yawe igende neza itazarindimuka no gutangira kumva yuko isoko nziza yo kujya gukuramo umugore cyangwa gushaka umugore atari muri abo bana 10 uhaye akazi kubera iki witwa Kariza yakuriwemo inda yatewe na Prince Kid ese koko uyu mukobwa yigeze apimwa n'abahanga ngo bagaragaze koko niba uyu mugabo yaramuteye inda koko abiryozwe kandi ndayakuwemo yarajugunywe kandi njya gukurwamo n'umuganga wenda wayikuwemo dusange si niwemewe n'amategeko watubwire ngo wenda icyo gihe dore historique bimeze gutya na gutya icyo kintu kirakomeye wenda kifashe ikintu nacyo cyari kuba bakora iperereza ryimbitse niho nakubwiye ngo byinshi byavuzwe by'ukuri cyangwa bitari ukuri icyaha kidasaza aho yafatirwa yashyikirizwa ubutabera kwari mbitekereza ariko kugeza amagingo ya bamwe baravuze ngo yagiye hanze n'umufasha we muri Australia abandi ejo hari amakuru nabonye acyaracyara ku mbuga nkoranyambaga n'umuntu wavuga ngo namakuru yizewe ngo bagiye kwibaruka imfura urumva wa mugabo we izo bintu nimbivuga ntibaze kugira ngo nukumwegeka urusyo ahubwo ndagira ngo mbumvishe ngo ni ryari bo niba nge nakubwiye ngo kuko niba yarabigaragaje ejo bundi ku munsi wa nyuma ziko ariho biribuze kugenda gutyo nzi neza yuko mbere yuko bagupare reka mbyite kugupareidinga kugukira imbere hari atitangira uhangane n'ibyo uregwa babanza kukubaza turiteguye hari n'igihe ugera hari ukavuga ati ndumva ntameze neza bagahita basubika urubanza rwose kuhagera rero ukavuga ngo ndi redi nditeguye ibyo ngomba kuvuga byose nabitekerejeho uriburanira cyangwa ufite ukunganira mu mategeko ati ndiburanira cyangwa namufite ariko hari igihe uvuga ngo ndiburanira wagiramo hagati rukanyatana bikagucanga ati reka nshako unyunganira mu mategeko nabwo kiriya gihe uri gucanga ubutabire bemeye guhita basinya tutsinzwe gutya cyangwa bigenze gutya niyo mpamvu babanza kuguha akanya ko kwitekerezaho kureba niba ukeneye umunyamategeko kureba niba uri tayari imana y'amazu yanywe psychologically niba umeze neza n'ibindi nk'ibyo byose rero urumva ko ngaho umuntu yavuga ko harimo birashoboka yego ntabwo turajya kuvuga kujya mu mutima we birashoboka ariko urumva harimo icyo twita mécanisme de défense yo kugira ati ndebe uburyo wenda hari ingingo nshobora kuzana bigakomeza bikaba byiza twese dutangaza amakuru ariko sinzi niba mutemera ko nkunde neza Jean Paul haraho byageze birengo murongo ngiye kubwange ari amagambo numvaga nkumva teye ubwoba uwo ni rugamba ariko ntago ari si umuntu wari wese ni rugamba ngiye nkumva ayo magambo nyine ntavuga ati aba bantu andivenifu kwa bukuri andivenifu bagirana ibibazo wibuke ko hari video zimwe na zimwe bagiye bamusaba gukuraho ku mirongo yatambutsagaho ibiganiro bye n'ibindi nk'ibyo nubwo waba utangaza inkuru mpamo hari amagambo winjiza mu bwayo bikaba byaba bigize icyaha kandi amakuru watangaje ari impamo ibi tujya tubibona cyane mu nkuru za politiki yego niba hari umwanzi winjiye mu gihugu cy'u Rwanda akinjira muri Nyungwe cyangwa ahandi hantu akarasa abasirikare batatu b'u Rwanda bari ku burinzi wenda kuri paturi bakaba bapfa noneho ugiye gutangaza ya nkuru uradifominze uravuze ngo abasirikare b'u Rwanda barimbukiye muri Nyungwe
kumva urugero ngo hahe sore kubivanga na politiki ariko ngende ni ngo ha urugero amakuru y'inzego zibishinzwe batangaje uko bashinzwe umutekano batatu b'u Rwanda bitabye imana ku bw'umwanzi winjiye mu gihugu none wowe mu kugira ngo inkuru yawe iryohe cyangwa mu kugira ngo tukubone yuko watangaje inkuru mu buryo bwihariye uraje uravuze ngo abasirikare b'u Rwanda barashize bashiriye muri nyungu uri kumva icyo kintu ariko barashize bashiriye muri nyungu urwego rubishinzwe rwavuze batatu tandukanye mu bare gatatu tandukanye no gushira cyangwa kurimbukira ahantu runaka hari umunyamakuru mu minsi yashize wakubitanye nako kandi ubwo nari ngo urugero rero nkundi neza Jean Paul kwicyo kintu ngiye nabonye nyine hagati Jean Paul yo tuba tuganira cyane namubwiye tugigerageza namurangamutima ushyiraho agashinge ye kugira cyane aho yabumvikanye avuga ati uramugaritse bamuguhe umvise ko bana bibubaje ati niba navuze ngo bamumuhe twenda na nyine kumva ko ari ibintu umwana biba byarenze umuntu ngo mujye mwemera namwe twegukomeza gutsimbarara kubitugunganisha nini n'amategeko kugira ngo ejo samutemo hari inzuzi tugwamo twabanje kugira ngo nikizibe urumva niyo baba bari bafite igice twakita personal issue uzanditse mbifurize gukomeza kubwa neza mu muri umunsi ku munsi mbabwira ngo ibiganiro tubagezaho ni ibiganiro tushaka kugira ngo mujye muduha commentaire mutubwire ngo ibiganiro tubagezaho bimeze gute ese niki twakongeramo kugira ngo munyurwe rimwe dukorera nimwe tuba twagiye gushakira amakuru atandukanye umunsi witwa Rugamba yadusuye ni umwe mu banyamakuru cyangwa se n'umwe mu basesenguzi beza uyu munsi tujye kugirana n'ikiganiro Rugamba umeze neza Oh meze neza. Meze neza ndashimye Imana. Amen rwose. Kavura Kigali karimo karagwa kakangiriza bimwe. Ariko hari ikintu njye mbwira abantu. Buriya n'uje ujya kuninga ibibi byabaye. Yego. Ugereranya n'ibyiza byabaye bitewe n'icyo kintu kibi cyabayeho. Kuko hari ukuntu nabonye ikiremwa muntu turemye. Turemye mu bo. Ikintu gisa nabi gikurura ijisho ryacu cyane. Bo imvura yeje ubundi hari abantu bapfuye. Umusibe ejo ngira ngo ariko urumva ni ibitambo byino mvura nyine kuko ibikenewe kuba yinzi ariko ni ibintu bisanga bibaho muri ano mezi nkaye yego ariko niro muri abantu bahita barira ati inyenya y'imvura n'ibiri nk'ibyo so ni ibintu bigomba kubaho buri kintu cyiza buriya niba warigeze wiga iyo professeur yabaga ari imbere yawe cyangwa se regicira yarakubwiraga ati f negative na positive yego unywa amata ayigirira akamaro umubiri bakakubwira ko nuzarenza igipimo bizagenda guhitana mbese ukabona ibibi by'amata ni byiza bisi birasaba kwakira ikintu mu gihe kije noneho tugasigira tu balancinga tugafata icyo twari dukeneye kuruta ikindi imvura iri bugwe hagira abapfa hagire infrastructure zangirika yes of course ariko hari bugire n'ibindi byari bikeneye ko biba ariko bibonye imvura cyane cyane ko ari n'abahinzi buriya babeshwe no kugira ngo ino mvura igwe babona ko kavura niyo myaka yere koko batugemurire ubushakashatsi bugaragaza yuko nubundi still turacyari hejuru ya 70% by'abatunzwe n'ubuhinzi kose rero urumva ko dukeneye imvura ingaruka izo arizo zose yaduteza tugomba kuziyanganira tukayikenera tukayibona niyo mpamvu natabitindaho nanjye mvuga ati umeze neza meze neza nanjye meze fresh naribi uyu munsi rero nagutumiye nshaka kugira ngo tuganire ku nsanganyamatsiko zitandukanye z'ibintu bivugwa muri showbiz nshaka kugira ngo tubone no kugira ngo tugire utuntu tujya dusesenguraho twibaze tunababaze ahubwo buri wese wenda bitewe ndi ikintu wenda uko cyumva ariko aza kucyakira tugiye nibyo turasubize kuko turabamenyesha makuru yego umunsi yashize abantu badukurikiye bicaye baba bibaza ariko sometimes ugasanga nubwo babyibaza twahari ibyo dufite ba makuru yego kindi reka mbasuhuze narabaha ikaze kuri iyi mirongo wenda araba bagiye kumbona ngira icyo mvuga ku bijyanye na showbiz wenda ukavuga ati se sukwiranja muhire yaba yifashishije imyaka itatu mbere yuko ntangira kwinjira ku bijyanye no gukurikira inkuru zifiteho zihuriye na politiki nabanje kuba muri showbiz mba mu rwego mu kigo cy'igihugu cy'itangazamakuru yego ngo ni arabiye nabayemo rero nkora showbiz ubu ibi byamamare byose mbona byirirwa bitwika imbuga cyakunyuze babanje kwigaragura ariko hari kuri radio ariko buriya nabonye uva kuri radio wagira kuri kamera bigatandukana uburyo batreating cyangwa se uburyo babana n'abo kuri muri videos bitandukanye no muri audios kuko radio ni na amajwi kuruta amashusho ariko nibyo nabanje kubamo cyane n'ubu mbirimo wenda uretse ko nakunda kubitindaho cyane kuko nabanje gufata uruhande rwo gutanga umusanzu mu kurwana n'ibi bibazo biri mu karere byo rero bifiteho bihuriye cyane na politics news mu karere k'ibiyaga bigari cyane cyane yego ariko ntabwo showbiz nta makuru buriya ya showbiz yapfa kunshikaho ibi byose ubona biba bigenda ati hayi ubutagira icyo bivuga ariko
uba wabibona mbibona reba nk'inkundura ya Melody n'uyu mwana wiyita ko ngo yari umuminiyeri nakomeje kugira ndeba buri kantu kari gusohoka kari kunshaho ariko nta ruhande n'urundi rumwe naronganye muri izi mpande kugira ngo mwumvishe ko nyine mba ndi kubyumva ya buriya mwana w'umukobwa harabona abanye bari kumutera amabuye harabona abanye bari kuvuga yuko ari gushaka indonyi erega umuntu akeneye kubaho niyo yaba ari gushaka indonyi hari gihe mu buzima bwe kugira ngo adapfa abona buriya ari bwo buryo bumuri hafi ashobora kwifashisha cya kabiri byo ntiturabihamya ko yaba yararyamanye na Brice kuko ejo hari abantu twari turi kuganira baba bandusha amakuru muri show busy bakambwira ko uriya mwana atari Brice wenyine bafite aho bahuriye mu buryo bumwe cyangwa ubundi tutaza no gutindaho cyane wenda ariko ni ukukumvisha ngo niyo yabicisha muri ziriya nzira ni uburyo bwo gushaka kudapfa kugira ngo yifashishe uburyo buri hafi kugira ngo abeho mu Rwanda nanjye ndimo rero hari ukuntu dukunda gufana cyane tukabayazinga sometimes ugasanga nagiye mbibona mu byamamare ubwo twagiye dukurikirana imanza mu manza zigiye zitandukanye harimo abitwa bandimbati n'abandi basitari nari buze kugarukaho mpemo na Prince Kid araza n'abandi batandukanye noneho twebwe ugasanga kubera gufana n'amarangamutima yacu duhise tuyerekeza kuri suspect twumva ko arengana tuvuga atari koti nuko mugiye tukirengagiza victims tugashaka gufata victims tukabashyira muri kayo uko ari indangare ari inkozi z'ibi n'ibindi nk'ibyo warabibonye ko fanatisme yacu ari rwo rwego ibyo fanatisme bwo bizadukora kuko urugero ndi kuguha wenda nka ndimba ati sorry kuba nabigarura nko mw'iki kiganiro no kugira ngo mbahe urugero ruri typical example bumve neza icyo nshaka kuvuga icyo gihe umuryango nyarwanda munini wabaga uri inyuma ya ndimba ati noneho ati yashimishaga abanyarwanda yari umufano yaryoshyaga sinema nyarwanda n'ibindi nk'ibyo ugasanga twebwe imboni yacu iri kuri fanatisme n'ibyo twakuraga kuri wa muntu noneho twazanyemo selfishness ishingiye ku byishimo duhabwa n'uwo muntu twirengagije akabaho undi muntu yaba yatewe n'uwo muntu duha ibyishimo ibi bintu nabonye bigonga abantu benshi kuri ubu butaka bwacu bw'u Rwanda ukarebera ikintu mu mboni iri hafi yawe n'ibyishimo byawe gusa cyangwa se inyungu zawe that's not true ntabwo ariko biba bikwiye kugenda andi even if uwo muntu mwemera ubona yuko atasavinga ibintu byinshi ku mbaga nyamwinshi ariko banza urebe ngo uretse kukuba kuri ibyo bintu niki yakoje giteza ingaruka kuri uwo muntu uri kumukurikirana uzabibona muri Amerika bitwa ba Robert Kelly abantu benshi baracyarira ariko ngiye ejo bundi nakoze nari ndi gusoma inyandiko z'abariya abana b'abakobwa b'abirabura bavangavanze yakoreshaga imibonano mpuzabitsina babwira ko azabagira ibyamamare kandi ukanya isi yose iri inyuma ya Robert Kelly bro bumva ko bariya abagore baza bagenda bagaragara bamushinja babeshye bamwe babashinja ko ari ugushaka indonke n'ibindi ariko nanone tukibagiza amabi reka nkoreshe iyo mvugo akunda gukorwa na bamwe mu bagabo n'abasore uhindareka nanjye nishyiriyemo twite ibyamamare sibyo ukitwaza izina ukitwaza influence yawe y'umuntu waje akugana akwizeramo ibita hari abantu turimo baba batuye mu nzozi z'ibyamamare akumva ko muhire mujene yabonye wambara neza byonyine kumuhostinga iwe mu rugo byonyine gusangira nawe ubwo afite kuba yamutanga nk'igitambo cyose yagitanga sibyo kuko yaratuye mu nzozi zawe ikifuzo icyo ari cyo cyose w'umugejejeho gihita gikinguka nyuma y'igihe yazahura n'ingaruka kuko we ntaranavuga ngo hagire umwumva muhire ufite abafana Robert Kelly si yose yamukurikiraga bakundaga ibihangano bye byisa na mutima ati none umugore tutanazi bagatangira bakamwita indaya n'ibindi nk'ibyo nyamara yifashishije cya gikundiro cya gitinyiro mu nyungu ze natwe abafana tubayirukurikira izindi yego nangiye mvuga ngo ni muri saga nazo ugiye uzinyuraho wenda hejuru nago zigiyemo cyane ariko hari icyo nita ngo ni topic nari nateguwe nshaka kugira ngo tuganire nabwo iri muri saga uyu munsi abantu barimo kwibazaho ku bijyanye na Miss Rwanda ubu munsi nkibaza ngo mu mboni yawe nka rugamba ubona ni urushanwa rya Miss Rwanda bitewe n'ibyavugiyemo byinshi urabizi yego ibyinshi ndabizi ese yari ikwiye kuba yategurwa n'umugabo cyangwa umugore ngiye guhita ngusubiza mu buryo bwahuranyije gutegurwa kwa Miss Rwanda igategurwa n'umugabo cyangwa umugore nta kibazo na gito kirimo uwo ari ufite ubushobozi niwe wagombaga kubitegura sibyo ngiye kubisobanurira abantu muri ubu buryo kuba Miss Rwanda yategurwa n'umugabo reka tuyikure muri context y'uko ari igikorwa gifite aho gihuriye no kugaragaza ubwiza bw'abakobwa ariko ni na business kandi business ntabwira turaza kwirengagiza iyo feminist yo kuvuga ngo yari gutegurwa nande kuko ni igikorwa cyari gishingiye kuri business and even if ari igikorwa cyagombaga kugira aho gihurira n'ubwiza bw'abakobwa ariko cyane cyane buriya ni igikorwa ni initiative yazanywe n'umushoramari sibyo igomba kugirira inyungu nyiriyo event reka mbyite event ariko n'abarayigaragaramwo ikabagirira akamaro nkuko Miss Rwanda yagize n'akamaro kuri izo mpande ebyiri nyiri umushinga n'abagaragaye muri uwo mushinga ubwo n'abafatanya bikorwa aba bana b'abakobwa bagiye bajyaho mu bihe bitandukanye hari inyungu bakuyemo nyinshi cyane
nibiza kuba ngombwa tukazinjiramo nibugende mbereka rero ntago twajya ku mate no mara wati yabo umugabo yabo umugore ufite ubushobozi niwe wagombaga kwitegura niyo mpamvu navuga ngo byaba byiziteguwe nande cyangwa ndi uwayitegura wese it's okay ese ko kize gutegurwa n'umugore ni hari kuzamuruswa cyangwa ikene wabo byarashobokaga byarashobokaga ndetse cyane byashoboraga gushoboka ndetse kuruta uko byaba byarabaye ariko reka muri ubu buryo utekereza uti yo Miss Rwanda iza kubitegurwa n'umugore adafite cyo twita financial capacity hakagira abagabo ntatunze urutoki ku mpande kano kanya nitujya gukora imibare mu Rwanda turasanga umubare munini w'abafite financial capacity iri hejuru ari abagabo hanyuma se ni gute mu nyumvisha ngo yiza gutegurwa n'umugore yagira mu hagati akabura amafaranga yo gufinancing project yatangiye hakagira umugabo mwicira ku Rwanda ati ugiye kunkorera diru uzajya unshakira utwana tumeze neza none ngiye umushinga wongiye kugufasha buri kantu kose mushinga uri twawe ariko ibicere biraba biva kuri konti yanjye ese byakoroha abana batatu bazajya baba bambere tukajya tugira uburyo duhura mu buryo mwe cyangwa ubundi hanyuma uwo mugore ubwo nge turi kwimagina gusa yiza gutegurwa n'umugore aho bishoboka ko niyo ruswa y'igitsina yazamo siyo washaka kumbazaho yego birashoboka nyine kuri iyo mpamvu yuko uwo mugore ashobora kugira ati oh ndinde wo kubyanga se niba nari nashoyemo miliyoni 10 nkaba mbonye undi ugiye kuma 20 reka mutega amatwi none nange nkore diri ubabana mbereke ibyiza byo gukoreshwa kuba igikoresho ku mpamvu zimwe cyangwa izindi nk'uko nibi turi gukomeza kubona hari abana b'abakobwa bagiye bakwiriye ruswa y'igitsina nk'uko bivugwa mu itangazamakuru ariko bakayitanga bigendeye ku byo bari bateganyijwe cyangwa se ku byo bari basezeranyijwe nuko umugore birashoboka cyane ndetse twiyambure amaranga mutima n'icyo kwa ko ushaka gusanga afite gakari umuntu ake keza akavuga ati kakari umuntu akanyerekana ko ngagere misi zanyungu zitazagacika reka mbabwire ikintu kimwe muri uru Rwanda rwacu turi mu Rwanda rwa competition kandi competition iba mu Rwanda sinzi niba mutarabibona ntabwo igendeye ku gitsina ngo uyu ni umugabo uyu ni umugore ni competition ishingiye ku cyo twita capacity yaba financial yaba brain yaba n'ibintu kwigaragaza nyine mu buryo mwe cyangwa ubundi rero iyo byageze kuri ibi bintu nk'ibi ngibi ntabwo ari ubwa mbere se twumvise abagore bakurikiranwe n'inkeko kubwo ibyaha bakoze bishatse kuvuga ngo yize gutegurwa n'umugore wenda ntibiba byarageze aho turi kubibona ubu twaba twatangiye kuzanamo ngo amarangamutima ngo iyabuyu icyo gihe byaba bishatse kuvuga yuko mu nzego z'abagomba gukurikiranwa muri suspects bari hirya no hino nta mugore urimo kandi barimwo barimwo birashoboka cyane wenda kuko yitwa Miss Rwanda cyangwa se ari igikorwa kigaragaramo abakobwa ushobora kugira uti iyo haza kugaragaramo abakobwa wenda ukaba washaka nka criteria zigaragaza yuko byari kuba byiza kuruta uko byagenze hamwe nakubwiye ngo tugira effet negatif na positif turi kwibaza ngo if ari umugore wari organizer cyangwa se owner wa Miss Rwanda urabona ngira ngo Prince Kid yari afite Rwanda Inspiration backup mu biganza bye ni nayo nyine yateguraga yego kuva 2009 niba nibuka neza 2009 2012 hafi aho ngaho hanyuma kiriya gihe yarashoraga ariko yabaga afite target market byumvikane neza yuko yakoraga umushinga ashaka n'uburyo azinjiza Miss Rwanda ni igikorwa kigaragaramo abakobwa bahize abandi mu gihugu mu buranga yego sibyo ibintoranywa nyinyi intoranywa west east north ndetse na n'uburasirazuba noneho abo bana b'abakobwa bagombaga uko byagendaga babaga bazaca imbere y'akanama nkimuramaka kandi kayobowe n'abantu barenze umwe ariko hakaba hari nyiri ububasha nyiri gufata ijambo rya nyuma rimwe ibyo bihembo ririmo gukora imishinga n'ibindi nk'ibyo byose ariwe mugabo ahantu yabaye umunyembaraga nkeya nge nabonye ntazana natinya no kuvuga nuko managing ibintu bibiri amarangamutima ye nk'umusore yego sibyo n'amarangamutima boss akeneye mu mushinga cyangwa mu kazi runaka buriya niba ufite hoteli ugakoresha abana b'abakobwa urumva barutanwa mu bwiza kuko urumva Miss Rwanda twabonaga 10 kuri podium hakavamo umuhagarariye abandi iyo utangiye kureba bari abana b'abakobwa ukatangira ukitwaza ko nawe uri umusore n'amarangamutima yawe amarangamutima kaza kuva mu murongo w'akazi ukumva ko nawe waba approaching nange nari ngwa urugero rwa hoteli kugira ngo wenda bumve impamvu zanye iki kintu niba ufite hoteli washyizemo abana b'abakobwa 10 ikintu cyonyine gishoboka kugira ngo business yawe igende neza itazarindimuka ni ugutangira kumva yuko isoko nziza yo kujya gukuramo umugore cyangwa gushaka umugore atari muri abo bana 10 bahaye akazi kubera iki umwana umwe n'umukuru mukamugira imbere y'abandi mu bandi bana 9 uri kunyumva neza ukamugira intoneshwa baba bana 9 cyambere bahita bica business yawe kubera iki batangiye kubona yuko hari uwagize nk'ungwa akazi
baratangira kumugirira ishyari nawe batangire kuwininga business yawe mu buryo bwo kukwiba mu buryo bwo gukora bakururuka ati kuko se nubundi ko afite umutoni naho birero bitandukaniye no muri Miss Rwanda niba koko abana b'abakobwa bagiye bahereza amakode ngo amazina yabo kugwa umutekano bibe koko covered niba bamwe baravagamo bakamenye ko nkuko bivugwa ndi kugendera uko bivugwa bakagendera ko kid harabo asezeranye ibintu bimwe cyangwa se harabo yasezeranyije imishinga iremeye kuruti y'abandi byanga bikunda nabandi nabo bari baragize igiciro bigomwa ngo nibora begukanye uwo mwana wa uwo mwanya wa gatatu cyangwa wa kane bagombaga kugira ishyari ati why not hari ibyo natanze nkaba ntabo wa mbere urikumva ano bibyaje biteza se yego ari urikumva karugike ndi ko kubwira uriya mwana watanze ikiguzi yumva cyakamugize Miss Rwanda kandi koko yagishatse akagitana yagishatse noneho nawe nakubwiye ngo wagize imbaraga nkizo kumenya uburyo handlinga no kumanaginga yo maranga mutima naremba urugero rwa hoteli mukagira ngo mutagira ngo nchatse kwicara kuri Miss Rwanda na Prince Kid abantu bazi kubyumva mu buryo bwa rusange kugira ibi ni byiza nyine tuhura nabyo bitewe n'ibyo twakoze ariyo mpamvu nkubwira ngo amahitamo meza cyane abashoboka erega abagabo nimukagiye sometime ntitukitwaza umwanya turimo bari abana b'abakobwa niyo mpamvu nkubwira ngo nkuko ubundi hari akwiye kwirinda erere yo kuvuga ngo nawe ni umuntu atangire kugira haba communicated nabo bana bari muri biriya bikorwa agikeneye uko umushinga uraninga by'igihe kirekire wenda ni nuko navuga kuko amaranga mutima sometimes arije we nk'umuntu kuyakontrola bikunanira kuko urabona ko havuzwe byinshi abashinzwe guhabwa ibiyobyabwenge abashinzwe gukurirwa mwinda abavuga yuko bari basezeranyijwe kugirwa ba misi ntibikunde nibindi nk'ibyo byose ari abantu ntekereza ko ari mwatangiye kugira muti yiza kubifitwe n'umugore iziruswa z'igitsina nizari kuza ariko ni yateguwe n'umugore n'ubundi byarangiye bavuga ngo imodoka ngo yarabuze ntuwise wibonera urugero hafi nanu ibintu bitashobora kuba bibi cyangwa byiza mu gihe management yapfuye cyangwa yakurikiranwe neza ese byari bikwiye kuba biriya bikorwa cyangwa se ari amajwi yumvikanye ya Prince Kid asa nk'atereta cyangwa se aha asaba happiness muheto yari bikwiye ko byakurwa na Kid kandi harimo abandi bagabo muri team ariko Kid ni wari ufite ukuboko gukomeye ku ruhande rumwe mpayaga mukuri kwa nyako umushinga ku buryo bwagutse nubwo tutazi abafatanyabikorwa bari muri uriya mushinga uretse ko ngenzi ko ari benshi harimo abagabo nzi bagiye bagira batireka tujye kure y'ibi bintu ariko ntabwo bubone Prince Kid ni organizer akaba na nyiri umushinga percentage nini ariko si impamya ko Kid ari wifasha guriya mushinga ijana ku ijana hari harimo abafatanyabikorwa bashyira muri mitaya yabo ariko rero ni handi nakubwiye ngo amarangamutima yacu hari igihe turenze umurongo mu by'ukuri kwa nyako reka mbabwire nta ruhande ngenge mbugamiraho buriya niko nteye umuntu position yakagaragayemo ngiyewe ndakubwira ati kuba yaragaragaye hano it's okay ariko ngiye ntago mbona ko kiriya cyari igihe cyiza cyuko amajwi reka mbe nyirengagize ku bwanje nzi uko management ikorwa kuko nabi bivuga yuko ngo yahinduwe ahindurwa te ngo bivuga yuko ngo yahinduwe nyine ngo ubundi ngo yari ngo Dion Ndende ngo ari ngo babashe gukatamo nyine ibyo nagiye numvira mu rukiko duke dushoboka nanjye hari ibyo nagiye kuko hari imanza nagiye nkurikira bahindura nk'ari amazina y'abari abana b'abakobwa n'ibindi nk'ibyo ishobora kuba yari ndende ndi kukwereka ngo muhi ntabwo kiriya cyari igihe cyiza abantu mumbabare neza abakunzi ba Kid ni umuntu umaze kwiyubakira umuryango hari n'amakuru nabonye avuga yuko bari hafi kwitegura imfura n'ibindi nk'ibyo byo turabitinda cyo cyatuzanye ariko nabyo umuntu yanabizaho dariga ni ibyamamare bajya bihangana ariko ikintu nashakaga kukubwira muhi nka manager w'ikintu ushaka ko kigira consistency kigira sustainability n'umushinga wubatse uvuga ati ndashaka kuzaguka irinde amarangamutima yawe y'izindi nyungu ziri paso no ku muntu ku wundi kandi ari umufatanya w'ikorwa umushinga ushaka kuramba yego iyo nk'ubu bibaye ngombwa kongera ukumva ariya amajwi abenshi abo ku ruhande rwa Kid baragiye bavuga bati ni umusore nawe nk'abandi bose wemerewe gutereta aho ntawe neye amabuye ariko ntabwo kiriya cyari igihe cyiza cyo gukura biriya bintu bigaragara muri ariya majwi yavuze nkuko kuko niba aricyo yifuzaga kuri ya mwana w'umukobwa na byashoboka mu gihe runaka ariko ntabwo cyari icyo gihe cyiza nk'umwana wari ufite ibyo ari guteganywa ategereje mu gikorwa cyari kiri imbere sibyo uri kunyumva neza mu gihe runaka birashoboka kuko ni umusore uzakenera umugore ukeneye umugore akenera umugore mu buryo umwe cyangwa ubundi by the way unakeneye umukobwa mwiza ibyo tubyemeranyeho ariko ntabwo cyari igihe cyiza ariyo mpamvu byanatije umurindi sometimes bamwe bakanavuga yuko bitagaragara neza abandi baravuga bati niba ari aya majwi twumvise abana batari kodinze bimeze bite abandi bati niba ari muheto se wenda utaragafuka imvugwa rimwe babandi biviraga iyo mu byaro ku miryango wenda navuga ko itabasha gukurikirana ibibazo by'abana babo bo byagenze bite ni ibibazo byinshi wahita wibaza hari abakobwa byavuzwe yuko ngo baswe nabo ruswa nyine nk'uko wari ubivuze aha kanya ndibaza bo barihe
niba byaragiye niba mu rukiko baragiye bagaragaza yuko babahaye code ngo zishe umwirondoro w'utanga makuru kwa yako ngo babakeneye ngo ibintu bi prive byabo ubu kano kanya bo bari nyine baracyari covered ntawe uzaho bari bari bararinzwe nyine azirongaze kano kanya tutaramenya amazina yabo none se nabagaragaje kugira ngo bagire icyo babivugaho kuma YouTube atandukanye bamwe kano kanya bari kubizira ni ikosa nyine ubundi hari ibintu mugomba kwitwararikaho no gucunga cyane ibintu byageze mu nkiko yabo we munyamakuru ugiye kubitara amenya ngo ese ni ryari ntangaza umuntu hari igihe uzatangaza umuntu kandi ugasanga mu rukiko haje ingingo yo kurinda wa muntu ku mpamvu imwe cyangwa indi yego sibyo niyo mpamvu bazanakubwira ngo buriya nujye gutangaza isura y'umuntu amazina n'imyirondoro nk'umunyamakuru umuhanga ugomba kubanza ukareba ngo nizi ingaruka zakurikira ino nkuru mugihe n'abanyitangaje hariyo mpamvu abana b'abakobwa tutazi ngo harimo abitwa ba W ba M n'abandi nk'abo kuba kano kanya tutaramenya ngo bari niba nemerewe kugaragara kuko still umutekano wabo uracyakenewe iyo ni impamvu imwe ituma kano kanya utamenya ngo bari memu nabo bagiye kuri za YouTube bagiye kubwa skills inye kubwumenya buke bwo kutamenya ngo ntibemerewe kwigaragaza kandi n'urukiko rwarinjiye mu nzira zo kubarinda ahubwo bashobora kujyayo kubwa amaranga mutima no kubwuko gutekereza wabonye ko ibintu byinshi ku mwitangazamakuru birakemuka ibyo ari byaranze gukemuka no kumva yuko najya mwitangazamakuru ari bwo buryo bwihuse bwo guhita abona ubutabera ariyo mpamvu ushobora gusaba tesuriya ko bari barabishyizeho kode yo kutatuma tumumenya tukaba tubona yaje kwivuga benshi ntabwo bafite skills zo kumenya ngo ni ryari nkwiriye kujya ku karubanda ni ryari ntakwiriye kujyayo aba bana b'abakobwa tubona n'abahungu tubona azariya ngo runaka ngo yaneye inda ngo twasambaniye ahango nagiye nabonye saga yayago ntabo abakobwa bavuga ngo bagiye bahura mu bibi bitandukanye uburyo baza bakidrapa uraza kuvuga ukuntu yabarongoye muri batatu ujya utekereza imyaka icumi iri imbere ninde uzagutera itasi uvuga ukuntu wasambanaga n'umuntu runaka muri batatu ababona uri useless bivuze iki rero tugira ibibazo byinshi ariko ntabwo uburyo bwiza bwo kubikemura ari ukwirukanka tujya kuri social media icyo cyo ntabwo natinya kukivuga ni umwe mu bagiye baganira n'abantu nanjye n'abahostinze ariko nkabanza nkamubaza abantu benshi ntekereza ko ari n'ababivuga abantu benshi twajya dukorera na interview narabaza nkamubaza se are you sure are you ready bino bintu bivuze ku bwawe wabanje baringa none se njye ndinde wamaze gucekinga neza ukabona ko nangaruka bizagira kuko ndi umunyamakuru ukeneye inkuru cyo giye byarangiraga nangira imihaba ati rero bigenze gutya na gutya byatera kintu kibazo urumva bitakubangamira nabona atari underage nkamukoresha byaba ikibazo ubimubaje ari kubizi ko nubundi ari underage ariko ari umuntu mukuru wa kwisasandura ati ngereka ni idarape igisigaye nyine ubwaraza kidarapa nabo ingaruka zazo ubwaga sigara zifacing ya nigeze gusoma ibitekerezo bitandukanye by'abantu baba kuri Twitter imaze kuba urubuga abantu baza gusangiza abandi ibitekerezo ariko bitavana ibitekerezo by'abandi aho hari uyu muntu nigeze kubona nago nshaka kugira ngo ngaruke wenda ku izina rya aho yaje yibaza ngo ese koko buri ajo ari nacyo zarafitanye na Kid birashoboka ngo mu byavuzwe harimo nko kuba ngo ubiya ngo Kid bishobora kuba bari bafitanye ngo birimo n'ubukwe yarambwiye ati rero ibi byose reka tubikore ariko dushobora kuzagira ute kuzibanira ubuziraherezo ese koko ibyo ni sibyo byaba byarateje iyo saga yose wenda y'ibyabaye uyu munsi n'ubu ibikomeje kuba ikibazo reka twemere ko ibyo bintu bishoboka iyo mishinga bari bayifitanye ni imishinga ubwo ni ibivugwa niba ari imishinga bari bafitanye ariko ni imishinga yari itarashyira mu bikorwa gutereta no guteretswa ni ibintu just in process ni ibintu bitangira umuntu areba imyitwarire y'umuntu niba ari indisipurine niba yabyihanganira niyo mishinga yaba yari hari sinekereza ko yaba impamvu ituma ibintu birindimuka kugira hariya nta nubwo nekereza ko yaba impamvu karundura yo gutuma nk'uko bivugwa Jolly akoresha bari kuko ujya wumva yuko Jolly na Muheto hari ukuntu bagira bati umwe yahaye undi igitekerezo undi yaciye mu wundi kugira ngo bigire ubukana kuko ariya majwi kano kanya umuntu akubajije ngo ninde washyize hanze wavuga ndetse wavuga nde ariya majwi buriya koko hari uwavuga ngo ni Muheto akajya ngo ni Muheto washyize hanze aya handese nawe tutazi neza niba ari wowe wabikoze tutazi neza niba ari wowe wabikoze niyo mpamvu ngira ngo abantu nitunatanga ibitekerezo tubanze tu making ishwa ngo ninde ni ruhe rwego ninde ushobora gukora ibi kuzihe inyungu biciye mu zihe nzira nibyo ni ibintu byose uba ugomba kwibaza none kuba kano kanya tutazi washyize ariya majwi hanze kuba tutazi niba Jolly hari uruhare yagize mu ifatwa ryayo ariko bikaba byarabaye nk'ikimenyetso simusiga cyo kwifashisha mu rukiko bamwe ubwo turi buze tuvuga bati bitewe n'ibyo bibazo wenda dutekereza Kid yari afitanye na Jolly ubwo yaba we abandi dushakire ushobora no gusanga umuntu wagiye akora biriya bintu yeye shariye uretse na kamera isanzwe na kamera ya telefoni itaza aho ari ibyo ni ibintu bishoboka cyane ariko ngarutse kuri icyo kintu warumbajije njyewe nzi Jolly amanajingwa na Kid kera cyane nyine ava mu iradiyo nyine ntangira kugaragara ku mirongo ya YouTube
bivuga ngo nuza kidi yamanaginze Jori. Kidi yamanaginze Jori? Jori se yakoraga iki? Hari misi muri biriya bihe bigenda kuba misi. Niba nibuka neza. Kandi inyirirushanwa ari kidi. Ibi bindi shaba bari birebere mwabagabo. Kidi yamanaginze Jori, Jori kwiwe yamaze kuba misi. Kuko ntago nibuka niba ari nyuma yuko yaramaze kuba misi cyangwa mere mbere ababizi. Ehe ababi hari abantu benshi bababizereke. Prince Kidi yamanaginze Jori. Kuko giye cyo giye nigeze gushaka gukoresha ikiganiro umutesi Jori. Umuntu wari wambwiye uburyo bishoboka arambwiye ati rero uburyo bwonyine bworoshye no guca kurinde kuri manager we. Nitsibuyemo nsanga ni Prince Kidi. Icyo gihe natwa ni kera cyane. Ubwo gute waba uhagarariye umuntu cyangwa se umureberere inyungu ku buryo ubwo ku buryo utamuye iryo kamba ubundi. Ni nicyo naramenya sinzi niba yari mu managinze ariko ubwo urumbya byose yari mu managinze nyuma hari yuko ni nyuma sinzi abantu babizi baze kutubwira ko nge nzi ko ibyo bintu byabayeho kandi ndumva naba ntibeshye nkurikije amakuru mfite ajize gahe ni muri za 2000 na ni hafi muri 2021 nibwo ayo makuru nyibuka ko araho nigeze guhura n'ibintu nk'ibyo ubwo ababizi wenda mwaza no kunyibutsa mukambwiraho ariko ndumva ko umuntu nari natse nimera ambwira ati ndamugiraho niyambwira ati cha kuri manager we sinza mbwira ko yanza ndumva ko narasanze ari kidi niba mbyibuka neza birasa nk'ibyo baze kutubwira so ariko nukugira ngo mwereke ngo iyo mishinga yahaba cyangwa itaha nago yaba impamvu y'uko ibintu bigira hari icya kabiri tugomba gutindaho kuruta uko dutinda kukuba wenda bari bafitanye imishinga yo kubana reka dutinde kubyagaragajwe n'ubutabire aba bana tubafate tuvuge ngo bemeye kugaragara yuko birya byose babikorewe se kubera ubwo bwe bwa kidi na Jori bwarishwe bwarapfuye nge ntabwo ariko mbibona ubwo bukwe bwapfa kuko ni personal issue hagati y'abantu babiri bikarangira mu buryo mwe cyangwa ubundi. Sibo nibo ni baba barashutswe bwora. Bashukwa gute? Wenda akababwira ati wenda byagenze gutya wenda umuntu agashyiraho amafaranga avuga ati mugende muvuga ibi. Kwako urabizi ko nyuma yaho higeze kuba hagasaga akavuga yuko hari abagiye bagira ute bashaka bavuga. Nicyo nari ngiye kukubwira ndetse niba abonye abana bagiye. Eh niba abonye abana bagiye bivuguruza. Iyi case irimo ibintu byinshi bimwe by'ukuri ibindi bitari ukuri. Ariko bitari ukuri ntago byemerewe gukuraho iby'ukuri bigaragara. Nshaka kubwira abantu yuko amaranga mutima y'ibyaba byarabeshywe muri no case. Yatumye kidi ageraho akatirwa. Nimukabitsimbaraho cyane ngo mwumve ngo kuba byaragaragaye erega hari igihe kinyoma cyiza kikavumbura ukuri. Sibyo? Hari ibi bintu turi kuririraho abantu bataramenya ukuri kwabyo. Byuko wenda Jori yaba hari imishinga yari afitanye na Prince Kidi. Mu buryo bumwe cyangwa ubundi tutatindaho. Kuba ibyo bintu byarazamutse wenda byari ikinyoma abantu babihimbye gutyo bikaza muri social media ariko hakagira ukundi kuri kugaragara ko abana bari bahohoterwaga kugira ngo bagire ibyo bazagezwaho icyo kinyoma twavugaga cy'iyo mishinga yabiri hagati yabo dushobora kukirengagiza tukagendera noneho uko kuri kwavumbuwe n'ikinyoma yego havuzwe amakuru ko uwitwa Kariza yakuriwemo inda yatewe na Prince Kid ese koko uyu mukobwa yigeze apimwa n'abahanga ngo bagaragaze koko niba uyu mugabo yaramuteye inda koko abiryozwe harya Kariza somwe wavugaga ko babanye kumuha ku biyobyabwenge eh Kariza byavugwagwa yuko yatewe inda ndetse ngo akaza kwikurirwamo akakanya mu bantu bagiye batanga ibitengezo bari bibaje ngo ese koko iyo nda barapimwe cyangwa se bakoze ibimenyetso bya gihanga ngo bagaragaze kuri amukobwa ko yaba yaratwise cyangwa se yigeze aterwa inda ikintu gitangaje muri byo ntekereza ko ayo makuru yagiye hanze inda yaranamaze gukorwamo already sibyo ariko nyeka ko bari abantu bafite ubushobozi bwo kuba bapima bagakora ubushoboka byose bakareba ko uyu mukobwa atabyawe cyangwa se atagize oya reka nkwereke ikintu gikomeye kuri iyi case bro buriya ni inkiko zararushye n'abagenza byaha n'abashinja cyarwo hari bijya bigorana kuko hari igihe nigeze guhura n'ibibazo bituma njya kurikirana kureba umuntu tugira ibyo twumvikanaho niba umwana w'umukobwa aje akavuga ngo natewe inda na runaka yego mfashwe ku ngufu ati gitangaje akakanyunda wenda yakoze ibishoboka byose twanayikuyemo bivuze iki niturajya gupima uwo murambo w'uwo mwana w'inda yakuyemo ngo turebe koko niba inda ari uri gushinjwa kuko inda yavuyemo n'umubiri warajugunywe uretse kuba hari umuntu gusa uvuga ngo runaka yanteye inda tukora ibishoboka byose ikurwamo uwo muntu ngaho ndebera ukuntu uramureze ngaho ndebera ukuntu turajya kubwira abantu bashinzwe ibimenyetso bya gihangariya kuri ributi turamekinga gute ko ari muhire wateye inonda kandi inda yakuwemo yarajugunywe kandi ijya gukurwamo n'umuganga wenda wayikuyemo dusange si n'uwemewe n'amategeko ngo tubwire ngo wenda icyo gihe dore historiki bimeze gutya na gutya icyo kintu kirakomeye wenda kifashe ikintu nacyo cyari kuba bakoraho iperereza ryimbitse niho nakubwiye ngo byinshi byavuzwe by'ukuri cyangwa bitari ukuri bishobora kuza bigasanga akantu kamwe kukuri kamwe konyine kukuri kesi igahita iremera igahita ituma n'umuntu agera nabyita nko kuri final destination yo gukatirwa
kuko kano kanya kugeza magingo ya mu byaha icyaha cyamuhamye gukoresha undi mibonano mpuza bitsina kugahato rya cyakuyemo oya sinimuka kuko nago nakomeje gukurikirana imanze ni urukiko rwa mu rwagize kandebera bamishye ibyaha byo gukoresha undi mibonano mpuza bitsina kugahato no gusaba cyangwa gukora ishimisha mu birishingiye kugitsina niyo byaha nibyo byaha gukoresha undi mibonano mpuza bitsina kugahato irimo nishimisha mu biri nishimisha mu biri kugitsina oya ikoresheje se ari wo tubona cyangwa ari muri bari bafite code Simbi ni nka wari wibajije ngo byari kuba byize uwo mwana aba yarapimwe koko ni iko kirivugwa kandi ukeneye ibimenyetso bifatika bivuye mu bahanga ese yarapimwe kugeza ubu ntaho ni ese kuba yimuteye ko kabiri ryozwe kereka niba koko ari uko nakurikiranye akantu ko kandi sinzi niba wenda yaraje kugaragara simbizi niba yarapimwe mu byo butabera bwagendeyeho byo nta makuru menshi mbifite operekana y'ikubeshya abantu sinzi niba uwo mwana uvugwa yarapimwe ba making sure ko iyo mibonano mpuza bitsina kugahato gukoresha undi mibonano mpuza bitsina kugahato byabaye ariko twibaze niwe wagaragaye muri kese gusa dufashe n'abantu bo wenda basobanukiwe wenda ibintu by'ubuganga muri ko za kumateza cyo badufashe batubwire kuko birashoboka yuko umuntu ashaka kuba wenda yabya cyangwa se yakuramo inda bikaba byapimwa n'abahanga wenda bakagaragaza yuko ibyo bintu byabaye kwinde yavuyemo yavuyemo cyangwa se nda yabyaye byo bishoboka kuba byamenye byashoboka mugiyumvira bya nkurikije uko ubuganga bamaze gutera imbere kuko babaza kobwa niba yarabyaye niba harabayeho abortion niba hari ikindi gikorwa gitandukanye cyabere mu mubiri we nekeza ko ubuhanga bw'uvuzi dufite aka kanya nekeza ko babibona icyo ntimagina ni ukumenya ngo iyo ndavuyemo yaba ari yandi nicyo natekereza ko kitapfa gushoboka kuko kumenya ngo ndane yari unaka dupima ADN yego ariko ubwurumva ko buriye umubyeyi ni ubuzi se w'umwana icyo gihe rero araza ariko se nibuka sagaza ati Brown ukuntu umubyeyi yikubise umutwe ku gikuta ati nuriya nuriya kugeza ubwo bavuze ati siwe niba ugiye kuvuga rero ngo umubyeyi niwe umenya se w'umwana ubwo umwana nawe yaba ari mukuru uvuga ati kid ya ninda nayikuramo ubwo byaba birangiye rero tugize umunyakuri uvuze ati uvuze ati umubyeyi niwe umenya nyina w'umwana yes ubwo uwo mwana niwe wabuze ukuri kwa nyawe nyuma urukiko rwaje kumushinja rwakatisha imwe Diodone uzwi nka Prince Kid igifungo cy'imyaka itanu rumuhamije ibyaha birimo gukoresha undi mibonano mpuzabitsina ku gahato no gusaba cyangwa gukora ishimisha mu bishingiye ku gitsina uyu mugabo arihe ngo akanirwa urumukwiye uyu munsi koko niba urukiko rwaramaze kubona ko hari ibyaha bigirute bimuhama icyo kibazo hari ngira ngo sinzi umuntu bigeze kukibazaho ngira ngo menye ari umuvugizi wungirije wa guverinoma yego niba nibuka neza guys ari ibintu biba bimaze iminsi bitambutse niyo mpamvu nirinda guhubuka kugira ngo ababwire ibintu nibihure ndumwe mu bantu banga kuvuga ikintu nasubiramo yego ariko niba nibuka neza sinzi niba bari bamubaje ngo se Prince Kid ari hehe ko yakatiwe ati ntawuzi niba yakatiwe ari mu gihugu cyangwa ari hanze icyo gihe umuvugizi w'urwego rw'umuvugizi wungirije wa guverinoma niba nibuka neza nyine sorry to say this kugira byose ni umuyobozi wabivuze icyo kintu nawe yarabajwe nk'icyo kibazo yaravuze ati aho yaba hose abimbere ari imbere yajya gufatwa nk'uko abandi bose bafatwa ari hanze y'igihugu dufite Interpol ubu ni twahita nka polisi mpuzamahanga ibishobora kuba yakurikirana abanyabyaha bari hirya no hino ubundi Interpol uburyo ibihugu bikomunikatinga cyangwa se bikorana no guhanahana abanyabyaha ariko kugeza n'amakuru byose n'amakuru n'ibindi nk'ibyo byose ariko kugeza ubu nta rwego twigeze twumva ruri gukurikirana Kid ngo afatwe ashyirwe mu igororero se yaba yaraburiwe irengero ku bwanjye sintekereza ko yaba yaraburiwe irengero ahubwo ntekereza nakangiye ariko kamarangamutima icyaha cya Prince Kid bitewe n'uburyo cyagiye kirorongotana kigasubizwamo tukumva yuko ngira ngo ni biri no mu bintu byateje saga uburyo imbere ntiyari yisohokeye byarangiye tuvuga byarangiye bikaza kongera gukomeza kugeza hakatiwe ku ruhande rumwe narageza nta harimenye cyari icyaha kidafite ubukana wenda n'abacamanza bareba bakamenya ko icyaha gituma bagukatira imyaka itanu bakareba ko nta mpamvu zo kubishyiraho imbaraga z'umurengera ngo ashakwe ikindi ni icyaha kidasaza aho yafatirwa yashyikirizwa ubutabera ko hari mbitekereza ariko kugeza amagingo ya bamwe baravuze ngo yagiye hanze n'umufasha we muri Australia abandi makuru ngo bari barutse abandi ejo hari amakuru nabonye acyaracyara ku mbuga nkoranyambaga ni umuntu wavuga ngo ni amakuru yizewe ngo bagiye kwibaruka imfura urumva wa mugabo we izi mbuga zacu abitwaga ko bakoranaga muri ya timu ya Miss Rwanda bamwe baraho bamwe baraho ese bakurikisha ko turenganya abantu nirenganya bari abantu Prince Kid wa mukorera iki umufasha we wa mukorera iki wewe usibye kuba hari uburyo mwaba mukomunikatinga ukajya umubwira ati ese niba bitagenda afata ariko nekeza ko byabitanaje bitabura no kuba bigenda kuko Kid yarafite amafaranga
ariko giye n'urugero rengo ari rw'icyo babafasha nta kidasanzwe nta cyo babafasha mu nyiko nta kubasabira imbabazi biriho hari ibintu tujye dukora bikarenga ibiganza byacu byamaze kugira mu nyiko inyiko n'itegeko nibyo nibo basigara badiringa na biriya bintu abo babanyere muri biriya bintu nta kintu kanukanye bende kumufasha kindi bivuga ko bamwe ngo batari na bivuga bamwe mu babanaga muri zo event uri kuvuga mu babanaga muri organizing amis Rwanda byagiye bivuga none se sinzi ari umugabo nzi nta wena navuga amazina yana ariko numvise ngo abona runyatanye kuriya cyangwa abona bikomeye yarakarenze yego biravuga urumva hari abagiye babona ko case tari kandi ku bwanje ntago numva ko case yari gutwara umuntu umwe yeah of course barakose kugenda bakiri kare benshi bari kwisangamo kuko nabwo rega wambwira ngo kidi niba byaranabayeho ngo niwe wafataga bari abana barenze bangaye bose akabazenguruka mu buryo mwe cyangwa ubundi iyi case abagabo harimo abandi bagabo benshi barimo hariya bari kwiga yaje gusaba umwavuga cyangwa se uwaruhagarariye icyumba cy'iburanisha amubwira ko hari andi mabanga afite ashobora kuba atatangariza mu ruhame avuga ko habaho ikitwa umuhezo kugira ngo agaragaze ibindi bimenyetso bitandukanye cyangwa se ibindi bimenyetso by'ibyaberaga muri Miss Rwanda aka kanya ikibazo gihari kiri abantu bibaza kiragira kiti ese koko uwitwa Ngundireza Jean Paul yigeze ahabwa uwo mwanya wo kugira ngo agaragaze ibyo bimenyetso cyangwa se ayo makuru yandi ashingirweho arenganurwa cyangwa se ashingirweho bamufunga kintu bita korohereza ubutabera urakizi kwikubitura Ngundi neza yarafashwe arafungwa yego aza kubagira igihe cy'iminsi 30 sibyo ku bwangere impamvu icyo kintu kuki gusubiza bingoye ni iki ese yatangiye kuvuga yuko ibyo bimenyetso bindi bishya yagaragaza abifite twakibaza ngo yabi ibyo yabidekaraye mu gihe kingana iki ashobora kuba yarabidekaraye ku munota wa nyuma bya bindi tujya twite ki amatakira ngo sibyo yego twaza kuko nge sinzi igihe yabidekarariye sorry niyo mpamvu nkubwiye gutya niba yarabiheruka kuburana urumva twahita tubyita amatakira ngo bro kuko muri iriya minsi 30 ibanza nikurikiyeho ntago yagiye mu minsi 30 inshuro zirenze hafi ebyiri ebyiri zigeramo niba nibuka neza rero kubizana nyuma inyiko zamaze gusinya ku mapuro nyine bagendeye ku cyitegeko rivuga ku ngingo mu gitabo cy'amategeko hana noneho nyumbwe tuvuga ati atari ko hari ikindi kintu nibutse waya vugaga ko ari ibi ari ibintu bikomeye ariko se byagakomera gute bro wari ibyaha bikomeye ndetse byasaba kugira ngo aburanire muki mu muhezo akabitangaza ku munota wa nyuma ku munsi wa nyuma gukatirwa urumva ko nawe harimo mekanizime tujye tubabanya kuri sibyo kuko urumva ko niba yarahawe igihe cyo kugira ngo nawe ubwe yisobanure cyangwa se nawe aburane cyane cyane ko nuhagariye icyumba cy'iburanisha bayamubajije ati umeze neza kandi ari ibyo nyine ndimo ndababwira ariko mwabantu umwe nimwiyambura amarangamutima kugira ngo umutajya mugongwa n'ibintu nabo n'abantu dukunda mbese Ngundi neza Jean Paul ntiduhuriye mu mwuga arafunzwe nkuko nanjye ejo nafungwa n'undi wese kubwa ibyaha naba nakoze cyangwa waba wakoze ibintu bintu nimbivuga ntibaze kugira ngo ni ukumwegeka urusyo ahubwo ndagira ngo mbumvishe ngo ni ryari bo niba nge nakubwiye ngo kuko niba yarabigaragaje ejo bundi ku munsi wa nyuma ziko ariho biribuze kugenda gutyo nzi neza yuko mbere yuko bagupare reka mbyite kuguparedinga kugukira imbere hari atitangira uhanga n'ibyo urego babanza kukubaza turiteguye hari n'igihe ugera hari ukavuga ati ndumva ntameze neza bagahita basubika urubanza rwose kuhagera rero ukavuga ngo ndi ready nditeguye ibyo ngomba kuvuga byose nabitekerejeho uriburanira cyangwa ufite ukunganira mu mategeko ati ndiburanira cyangwa namufite ariko hari igihe uvuga ngo ndiburanira wagiramo hagati rukanyatana bikagucanga ati reka nshako unyunganira mu mategeko nabwo kiriya gihe uri gucanga ubutabire bemeye guhita basinya tutsinzwe gutya cyangwa bigenze gutya niyo mpamvu babanza kuguha akanya ko kwitekerezaho kureba niba ukeneye umunyamategeko kureba niba uri tayari guma niba n'amazu yanywe psychologically niba umeze neza n'ibindi nk'ibyo byose rero urumva ko ngaho umuntu yavuga ko harimo birashoboka yego ntabwo turajya kuvuga kujya mu mutima we birashoboka ariko urumva harimo icyo twita mekanizime de defense yo kugira ati ndebe uburyo wenda hari ingingo nshobora kuzana bigakomeza bikaba byiza cyangwa bikaba byafutuka bikajya mu murongo urenze uyu nguyu icya kabiri ngiye narebye nubwo ngiye nicecekeye nabonye abanyamakuru mwagiye muvugaho byinshi bitandukanye yego twese dutangaza amakuru ariko sinzi niba mutemera ko Ngundi neza Jean Paul haraho byageze birengo murongo gikubwange ari amagambo numvaga nkumva teye ubwoba uwo ni rugamba ariko ntago ari si umuntu wari wese ni rugamba ngiye nkumva ayo magambo nyine ntavuga ati abantu andi venifu kwa bukuri andi venifu bagirana ibibazo wibuka ko hari video zimwe na zimwe bagiye bamusaba gukuraho ku mirongo yatambutsagaho ibiganiro bye n'ibindi nk'ibyo nubwo waba utangaza inkuru mpamo hari amagambo winjiza mu bwayo bikaba byaba bigize icyaha kandi amakuru watangaje ari impamo ibi tujya tubibona cyane mu nkuru za politiki
Yego. Niba hari umwanzi ute winjiye mu gihugu cy'u Rwanda kinjira muri Nyungwe cyangwa andi hano. Akarasa abasirikare batatu b'u Rwanda bari bari ku burinzi wenda kuri patrouille bakaba bapfa. None ugiye gutangaza ya nkuru uradifominze uravuze ngo abasirikare b'u Rwanda bari mukiye muri Nyungwe. Ukumva urugero ngo hahe sore tukivanga na politiki. Ariko ngende ni ngo hahe urugero amakuru y'inzego zibishinzwe batangaje uko bashinzwe umutekano batatu b'u Rwanda bitabye imana ku bw'umwanzi winjiye mu gihugu. None wowe mu kugira ngo inkuru yawe iryohe cyangwa mu kugira ngo tukubone yuko watangaje inkuru mu buryo bwihariye urojeje uvuze ngo abasirikare b'u Rwanda barashize bashiriye muri Nyungwe. Uri kumva icyo kintu ariko barashize bashiriye muri Nyungwe. Urwego rubishinzwe rwavuze batatu. Tandukanye umubare gatatu, tandukanye no gushira cyangwa kurimbukira ahantu runaka. Hari umunyamakuru mu minsi yashize wakubitanye nako kandi. Ubwo nari ngo urugero rero nkundi neza Jean Paul ku icyo kintu ngiye nabonye nyine hagati Jean Paul yo tuba tuganira cyane namubwiye tujye gerageza n'amarangamutima ushyiraho agashingiye kugira cyane. Aho yabumvikanye avuga ati uramugaritse bamuguhe umvise ko bana bibaje ati niba navuze ngo bamumuhe wenda na nyine kumva ko ari ibintu umwana biba byarenze umunogo mujye mwemera namwe twegukomeza gutsimbarara kubitugunganisha n'inini n'amategeko kugira ngo ejo samutemo hari inzuzi tugwamo twabanje kugira ngo nikizibe urumva niyo baba bari bafitanye icyo twakita personal issue gerageza amarangamutima yawe ya managing yego kugira ngo ejo bitarenga iki umurongo jori rero nawe biriya bintu urabona byaramubabaje biramusembura bigeza mugejeje mu nkiko kugeza ubwo turi kubona muno musaruro nyine avuye twirengagije ku buryo bari babanyeho cyangwa ku byabagonganishaga byose ku kontrola amarangamutima n'akantu keza tugana ku musozo mu mboni yawe nkawe rugamba urabona ino minsi 30 witwa Ngundireza Jean Paul yahawe yo kujurira yajurira azi ubwenge yajurira kuba ari ryujurira ugasanga icyaha aje none bamuha itanu ni hazabo ya miliyoni zingahe imwe n'ibihumbi ijana ufite ubwoba ko ajuriye yakikubita nk'imyaka icumi uri buzima reka nkubwire reka mbabwire akantu kamwe ni kotsi yanjye nako si yanjye kuko nabonye hari abahanga babivuze ariko bize guhura n'ibyo nuko mbibona iyo ndi gutwara igare nicyo kinyabiziga nabonye kingora igare bisaba uhora ukanuye kandi uhora uri stable mu maboko no mu maguru umuyobozi w'igare Nyonga balancing agirata ariko nabwo abadigadiga nuko umuyobozi w'ubuzima ameze kujurira rero ni ukugerageza amahirwe bishobora kuba bibi cyangwa byiza kuko nibyo duhora twiteze mu buzima mu byo turi kugerageza dutangira business dushyiramo imbaraga zose ngo ibe nziza akabugo yanga nawe rero yagerageza amahirwe agakora ibishoboka byose memo nibyo bimenyetse avuga byo mu muhezo ntekereza ko kabana kanya keza ko kugira ngo bitangaze I think so hanyuma koko nibi iyo minsi barongeye kuyimwemerera sinari nzi ko bayimwemerera ubundi narinzi ko ubujurire hari bwarangiye bamwemeye ko ufite iminsi mutatu yo kujurira byaba ari mahire rwose kwaba ari ukundi gucunguka kwaba ari ukundi gucunguka pe ibyo bimenyetse umva niba bifite none yahita bitanga ejo tukumva yabaye release doubt tukazongera kwihurira muri aka kazi bintu ari amahoro wibuke ko yari yanemeye ko nagaruka muri aka kazi yisubiyeho atazongera kujya avuga akaba yarenga umurongo bivuze iki nawe ubwe ni nkaho yemeraga ati najyaga ndenga umurongo kuko yaceceka ubona yaceceka we never know ariko iri yasahari wari wayigukoza ku maboko wumva ukuntu bimeze iyo wigize utya udaceceka se bro mu bintu uzatinya kariya kantu nako ntabwo ari ikintu cyo kuvuga ngo uragikoramo ibyo yiboneye byose n'ikindi ntabwo rega mu rwanda niba koko inzego zaramugaragarizaga yuko ari amakosa ntabwo ntabihaze ibiba mu rwanda mana yego ni abantu bari hejuru y'amategeko baba mu rwanda ruga reka ngushimire rero ndizera neza ko ikiganiro tugiranye buriya hari ukuntu buriya abantu baza gushyiraho komante cyangwa se bakatubwira ati mboni zanjye nanjye mbyumva gutyo kwa abantu buriya ntabwo wumva ikintu mu by'umwe reka ngushimire rero ku mwanya ariko mbere yuko nshimira tugisoza sinzi niba hari amakuru ufite Miss Rwanda ahigeze kuba twakongera kubona igikorwa nka kiriya Miss Rwanda mu makuru ushobora kuba ngera havuga yuko igikorwa gishobora kuba kizongera kubaho ariko gishobora kuba wenda cyarahaye kuba cyategurwa wenda n'urwego rw'igihugu byaba byiza nk'iyo umushinga niyo uriya mushinga baza kuba nk'Imbuto Foundation nawe ntabwo wagenda nabi kuko ni ikigo gikora ibintu neza cyane abana barimo indobanure ni abana bafite ubwenge mu mitekerereze n'imikorere urumva ni abaorganizers beza ari Imbuto Foundation cyangwa se ari gisanzwe ari iki ari igikorwa cy'umuntu uri prive ku giti cye uyu munsi kizwi cya leta ariko ari igikizwi cya leta byaba byiza kurushaho niyo bagiye undi muntu nabwo kuko gahunda yo kwegurira ibikorwa ba rwiyemezamirimo mu Rwanda igezweho ntabwo cyaba igikuba ariko akaba afite icyo twita rules and regulation sibyo amategeko n'amabwiriza kuko nitureba Miss Rwanda uzasanga icyo twitaga amategeko n'amabwiriza aricyo bavayoretingaga bikagenda byivanga muri yo mwe cyangwa ubundi ntekereza ko rero avuguruye nabwo bitaba bibi dutinde cyane ku nyungu abana b'abakobwa dutinde cyane ku nyungu kuruta ibihombo bakuyemo abo bana b'abakobwa bakuraga mwara abafite utuzi kano kanya
bakesha Miss Rwanda hari abagiye muri diaspora gukora utuzi turemereye ba Colombe bagiye kumurikira imideri diaspora nabandi batandukanye ntekereza ko Naomi mukobwa nikundira muri Miss Rwanda wagaragaje ko yagomba kuba Miss kuko ari determina akanya afite ari mu gihugu cy'amahanga ifitiyemo umufasha yabonye umufasha abandi babonye abagabo cyane abandi babonye amagabo rika tubivuga gutyo kandi bari ku rwego rwo hejuru biriye byose ni nka marketing cya ntabwo twabyita kucuruza cyangwa kwicuruza ahubwo ni billboard nziza ituma bagaragarizaho ubushobozi bwabo meme nubwo bwiza ariko kugira ubwiza bukakurumbira ntabyo bwa byose mugira ngo si ikibazo hari ibigo byarababonye bababonye utuzi Miss Rwanda yafite akamaro kenshi ku buryo akivuzo cyanjye nuko mu buryo mwe cyangwa ubundi yagaruka yatangaga kandi tukabona na show busy kongera tukabona ni ariko mutekereza uriya no mushinga wahagaze wagaburiraga abantu benshi iyo bajyaga mu ntare ya arena hari abayishyuraga amafaranga bajye mu mahoro bakishyura cyangwa andi ari hose kariya bwari uburyo bwiza bwo kwihangira akazi bwari buhari ntabwo ntekereza ko imishinga nk'iri ibikwiye kuzima gutyo gusabira mipango mu gihugu nk'iki kiri kubaka arena kiri kubaka amahoro gifite Pele Stadium n'ibindi bikorwa remezo birimo birapfa ubusa byagabaye biba tugiye exploiter ibyishimo bikaboneka reba abana bo muri Genzi Comedy bari abana mu minsi imbere bazamura amataje hazanye initiative yo gusetsa abantu kuki tutabona icyo igikorwa sinzi umushinga waje mu minsi yashize w'ubwiza bw'abahungu abantu barabirwanya ngo na muhungu wacuruje ubwiza n'ibindi nabonye abantu mu birwanya sinzi abanyarwanda uko tumeze ariko kuba umuhungu yagaragaza ubwiza bwo afite n'ibitekerezo ibyo bintu bitwaye uza abagabo batunzwe n'ubwiza baba muri kimidera ngai pari uza abagabo batunzwe n'ubwiza ha Nigeria baba muri kimidera mwebwe rero turacyafite ibintu byo kuburuka ubwonko twebwe duhora turi muri mu nzira zo gukritisizinga gusa si arono hawiya abanyarwanda dukwiye kwiga ukuntu sorry to say this ntabwo ari igice cyose kuko hari benshi bakangutse bari mu bikorwa by'iterambere ariko nk'abantu barwanyije igikorwa cya Mr. Imwangire kinenge zo gutora abahungu bahagabye abahiga abandi mu buranga na cyane ko turi gutora abagabo ngo nabwiza bw'umugabo ubwiza bw'umugabo nitwirwa tubabona mwabuze abagore kubera amasura yanyu utagize ufite ubwo buranga bw'igihagararo uri fiti ukaba ufite no mu mutwe kujya utanyumvisha kuyiga abandi kandi na Uganda bategura n'iz'abantu babi none se nyine ubwo asanga umuntu atwaye igihembo cy'uko ari mubi opportunity yose reka mbabwire mw'abanyarwanda mwe mudukurikiye icyo twita amahirwe yose ashobora kuza once mu buryo umwe cyangwa ubundi mureke tuyabyaza umusaruro ntitukajye tubaba negativiste cyane twe duhora turi mu nguni y'ibyo ndakubajije mbwira ibintu bitatu bibi byo kuba twagira abahungu icumi mu gihugu bahiga abandi mu buranga n'ubuhanga ngaho banzuma ibibi byabyo nabanye muza ngiye ngubwo ngo barabimbwa ngubwo se ngo uwo musore ngo ugiye gutungwa n'ibituza ariko shamo ibintu muba murimo murabizi ishyari nabonye ari n'amashyari ko hari abahungu baba baraho tubwo se ati umuhungu mwiza niwe ufite amafaranga ku Yesu dukura amafaranga ahantu hatandukanye ushobora kuba uzi gutambuka neza wambaye ikote ibyo bikagutunga ushobora kuba uzi kwiyogoshesha neza ushobora kuba uzi gukoresha ijwi ryawe ryiza uri umuvokaliste mwiza ibyo bikagutunga ntimushaka ko bigaragara rero igikorwa ngo nikiveho ngo ni umwanda bakora iki kindi kuko turi muri generasiyo yo kwihangira imirimo baziba bafunge nuko iwa bakabafunga mushaka abantu baba amabandi gusa nibyo mushaka hajene barazana amaproje yo kugira ngo muyashyigikire mugahaguruka amashoka n'ibiti mukayakubita mukayarwanya cye naribajije waye njye kiriya gikorwa narikirebye ndababara ahari ijwi ryanjye ntiryari rifite kugera buri hantu hose mufite ishyari y'uko umwana niyatsinda bari bumuhe kadasitire yo kubamo ubu aricaye n'imayibobo nyine ategeka kuko nta kazi afite yaraje avuga ati nibura hariya ndahakura amahirwe amabanki ari bumbone nangire njye kuba representative wayo namamaza ibigo bikomeye bikeneye ba bantu bari fiti b'abasore barambutse ese kuki mu gisirikare atajya mu muntu wari wese yajya gusaba metero 40 yajya mu gisirikare agatwara imbunda te none turashaka abasore barambuye bashobora kuba bari fiti bari representa murabirwanyije ngo namusore wo kwigaragaza nta mugira isoni nkeya cyane hari ibintu turwanya njya mbona abantu kuri social media bahagurutse bari gutera amabuye mwabonye umugabo witwa Yves w'umufrance uri kuzenguruka Afurika uburyo abanyarwanda bana bakara atanu mu mujyi downtown uburyo abacuruza Kimironko bamwakiriye kubera iki mwabonye hari umugore disi wanshimishije w'umuzunguzayi hano uriya mugore sinzi ibinkundiye nazajya kumushaka yakurikiye uriya mugabo we yatekerezaga ko hari umuzungu bya ya matarite dufite ko arahitagura ati 1000 yamwirutse bavuga nka gatanu Yves ati I don't need yashakaga ko agura yarizeye ko yagura ariko ikigaragara abanyarwanda bari yadabuta kuri buri mahirwe babonye mwireka mwituma rero imishinga ije runaka twe dufata amashoko yo kwirwanya ahubwo twungure mw'ibitekerezo n'ibituzuye tuyagure nicyo gikenewe kuruta uko dusenya ibikorwa runaka tuba tubonye sibyo njye nicyo kintu nababwira nisabira ababijejwe ko twabona Miss Rwanda vuba mu minsi ya vuba yego rugareka ngushimira wakoze cyane mwakoze namwe kuse